Ndagukeneye Data, nkeneye inama zawe, nkeneye kwiga nkaba umugabo, nkeneye inama, nkeneye impanuro. Icyampa nanjye nkagera aho ugeze, nkahagera ntandavuye, nkaba umugabo. Nubwo ndi muto, numvise ko umwana utaganiriye na se atamenya icyo sekuru yasize avuze. Eyeyeyeye, numvise kandi ko nawe. Data, bamwe bati papa, abandi ngo ni muzehe n'izindi mvugo zigezweho, ariko njye ni data. Akwiye icyubahiro mu bantu, ni umugabo ndetse arabikwiye. Bivuge cyane no mu mahanga, nunashaka byo biririmbe, abato bakwikirize bitinde, abakuru bose bagutege amatwi, bamenye uwo uvuga n'uko yitwa. Mu mivugire yacu y'Ikinyarwanda, utaganiye na se ntamenya icyo sekuru yasize avuze. Uyu ni umubyeyi, ni ishingiro ry'ubuzima n'uburere byuzuye. Ntugashidukire bijya byaje ngo kuko ari igihe cya vision, ngo ni ukugendana n'ibigezweho, ngo naho muzehe nta kigenda, ngo kuko atazi ibigezweho none, ngo vieux wanjye nta kigenda, ngo ibyo by'ubusirimu biramurenze, ngo inama kuri ibyo ntiyazibasha. Nyamara njyewe mbona utamuzi, cyangwa wenda waba umuzi, gusa unamuzi wumve n'ibi, maze umutege amatwi ubutaruhuka. Iyo atabaho ntiwari bubeho. Niwe nkomoko yawe y'ukuri, isura n'igihagararo niwe ubikesha, ntagira ubangana muri byose, uzahora umwitirirwa ibihe byose. Uwo si muzehe bimwe by'abubu, oya, si na vieux nk'aho ari ubutazi. Jya uvuga uti rwose ni wowe data, ubivuge nta pfunwe biguteye, wumve neza ibi njye nkubwiye, ntibigucike, biragukwiye, urabikeneye ngo ube mu bantu. Ndakwibutsa ko ubwo buzima bwawe ari we bwose wabuguhaye, iyo sura yawe y'igihagararo akaba ari we wabanje kubigira, akabikwegurira kubyara, ukavuka uri we wuzuye. None uratambuka bati dore mwene runaka. Ese iyo utagira iyo nkomoko wari kuza uti no mu bantu? Yafashe umwanya aranashishoza, ashaka amazina witwa none uyu munsi ufite uko witwa, ari nabyo bigutandukanya n'abandi. Ni umuhanga w'igitangaza, yaguhitiyemo amazina ukwiye, bituma uba umuntu tumenya twese. Ubu niwe witirirwa aho hose, uri umuhungu wa runaka, ubu uri umukobwa wa runaka. Kuba atarakwihishe mu kuvuka, ngo ube wabyawe n'uwo tutazi, ujye uhorana ipfunwe ry'ibihe byose, ujye ubimushimira igihe cyose.